Ngaya amahoro nagabanye n'iyi miruho najugunye kera keza kera, kandi akaga kagwa njye nguruka, ariko ntikabure kunkomeretsa. Burya inzira igendwa n'abayizi. Dore inzira abandi bagenda isaha cyangwa na kenshi igice cyayo, njye nyigiye amajoro agahumbagiza iminsi itapimwe ku mashyi cyangwa ngo yandikwe mu makayi. La route de l'amour. Imyaka irahuye bibaye mpahwi, nanjye nicyo gihe ngo nyoboke iya Roma. Ubumenyi cyanga cyarwo kingana icy'ubuki cyangwa kikaba kinabusumbya ubw'iwacu banyambariye impumbya. Aka ko ni akantu toto, buracya mbamurikira umwari mbatamiriza ikamba ry'ababyeyi. Mutesi, taha mu rwawe, uwanjye nanjye ndi uwawe. Ubwo mpereye Karagwe k'Abahinda, Ndorwa ndahazenguruka biratinda, ibwana Cyambwe sinahatangwa, Ibumbogo, Ibuganza n'Igisaka, amashyamba nyahindura umusaka, Nyantango no mu Kinyaga hose baranzi, ntawe tutahuye. Mvejuru ubuhanga ndanga ndaharara ngo ngaho nanjye ndashaka umwari, nkaho hari aho namwaritse. Bamwe duhuye bati sinoza, abandi bati sico garonari, aho ntiwasaze ntahari. Biranze burundu, nguyu umudari boshye mpanganira umudari. Nibuka ibyo nabwiwe na padiri ati: "Mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibindi byose muzabyongererwa." Maze mu nkoko mbadukana ivanjiri ntagatifu, ndayisoma yose ndayihetura. Mbonye nayo imbanye iyanga, niyongeza ivanjiri ya Rumaga nti: "Nimburira kwa mwene Siraki nzabonera kwa mwene Njyuri", ni nayo yanjye. Amasengesho ndayavuga biratinda, aba y'Abayahudi n'Abaroma nti: "Ntuduhane mu bitwoshye, ahubwo dukize umubi kubw'ububabare bwe bukabije. Tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose abahirika n'abamira amazi", nako abamira amazi mvuze ibihuha. Mbonye bitinze ngana siyansi, psychology na filozofi, mbyiga byose ngo nkune ngenga imitima n'ubwonko, aha niho nzabonera uwo mwari, inkuru y'ingaragu nyigarike. Maze nsanga bo batanabikozwa, ahubwo bavuga ibitangaza. Uko mpatinda birandangaza, ariko kuko mpakura akantu. Ibiranze rero reka mbisese, ariko nkibuka igisingizo cyangumye mu matwi kigasinziriza imijyana cy'umwari wabenze umwarimu, nanjye ubwo nkagira icyo mbaza. Mwari nkeka wamaze ubwiza wabuhindurije ku bandi, nkanakuvuga ntakuzi, isura n'ijwi ryawe ntarizi mu yandi, ngo woherejwe uvuye mu cyanya cya ruguru cy'ubwatsi butoshye bukina inyange, inyambo zibereye ubuzima, ngo amaso burya aranenga ihinga, ihinga rigeza ku mwera, ariko ngo ni wowe ubigena. Inshuro ngo irayihosha, ariko wowe ngo uyihosha utabuze. Ariko kandi mukunzi, nubwo wumva ngo ndavuga amatama n'umunwa, burya ni intwari, naho umutima wacubye kera. Dore naje muri iyi nzira ari wowe nshaka, ariko nyine ubu ni uko ntashye ndeka. Inyenyeri zimurikira rubanda, ariko ngo uzegereye washya. Nta n'imwe nshaka ko inyegera, aho ziri niba ariho zishaka, nta cyatuma nzihatira kuza. Ubundi amaguru ntiyishyurwa, ubwo uhombye arabyimenyera. Ndatashye, reka nsige ibyapa aho nyuze hose, ubwo uzaza nyine nyuma yanjye azasimbuka ahashakira ahandi. Njye ntibikiri ngombwa, ndatashye, ndasezeye iyi nzira ntazi ibyayo. Abazumva ko ntakiyibarizwamo nateye ubuse bakabukunda, uzababwira uti: "Nuko nyine ifuni ishaje ntiyufira." Ndagiye.